Gusenga Aho wahera usakuriza ibyawe bikingura ntabwo ijuru. Kumva nta n'isoni babiguteye. Gusenga bifasha Wamaguza, wamaguza, n'uwo muntu uhamagara ukagirira umumaro umubabaro. Njye nta nyumvumbewe, ntabwo njye nabikuyemo. Gusenga bifasha wahereye, rekera hano. umuntu Urakunda gukomeza usakuriza pe. umubabaro. Nta nyungu ndi kubona aha ngaha. Nta nyungu uri kubona hano. Ntayo. Icyaba cyiza rero, niba nta nyungu uri kubona hano, wasohoka ukitahira. Dore uriya mugabo uvuye hano avuga ukuri, kuko ibintu turimo byose nta nyungu tujya tubibonamo. Kandi umaze Tugasenga, tugasakuza, Kandi umaze ukadushiramo, nta nyungu ngenda. Wamaze n'abateretana n'uriya musinzi. Uriya mugabo. Aha nabumvaga di, ntaho nagiye. Yavuga gusa. Sinababwiraga Usanga chéri wawe. imyuka mibi barimo. Usanga chéri wawe, usanga Oya, chéri wawe, ndumva ubundi n'umufatanyije. baravuga ngo Ntabwo racyo. Uraza kuntu Njye numvaga wavuga ukuri pe. Navugaga ukuri ntabivuga. Ukuri kuwese. Kujya gutekereza. Iyo nagendereye umuntu mbanza amakosa arimo Nta hano kuri, hagati nta kuri yacu. mufite, nta kuri, nta. Ubwo gahunda ntimuyiboneye. Reka nkubwire. Njye nabonaga Fata wavuga kuri Mu nzu zeru. y'Imana, mu nzu y'Imana ntabwo haba musohoke mu nzu y'Imana, nta Tuzaba soni. ah, Inzu y'Imana ntabwo ari iribatiro, nta soni. Ariko Mana, ariko Mana, ariko Mana, kuki nsenga ukampuza n'abantu nk'abariya koko? Mana, ni ukuri hakenewe abantu b'umumaro, hakenewe abantu bakunze gusenga. Mana, rwose ndakwinginze, shoboza, umfashe, unyambike imbaraga, nshoboze gukomeza gukora uyu murimo.